yaribagiwe nibyo koko bakuzamuye ntibahari ariko ahugeze imana ishaka kuzamura abandi yozuye kamere y'imana uzamura abandi mu buryo bwose ushoboye zamura mu mbaraga ufite zamura uko imana yakoresheje abandi bantu iki gihe nawe niba koko ufite kamere y'ubumana iki ni igihe cyawe rero uzamura abandi niba hari abantu imana yakoresheje bakakuruhura umutima nawe ruhura abandi uyo niyo kamere y'ubumana niba umugeni adashobora kwibagirwa ikanzu ahora niyashyira imbere nawe ntuzigere wibagirwa imirimo imana yagukoreye tsinda kamere tsinda kamere wowe ukijwe tsinda kamere basuza muherereye hose turabizi ko mudukunda turabizi ko mudushyigikira turabizi ko mudukurikira muri aho mutuye umugabane w'isi ahariho hose muri iki gihugu cy'u Rwanda muri Afurika Amerika Aziya Australia n'ahandi henshi Imana rero ibaha umugisha kandi imusurize n'abaho bose mu rurimi rwose bumva mubwire umuryango mugari wo muri Second Chance urabusuhuza turabashimiye uburyo mufata umwanya wanyu mukadukurikira umwanya wanyu ubutunzi bwanyu ibyo byose nibidushyigikira nibiduha morali nibituzamura amaboko bigatuma twongera kwisubizamo imbaraga kuko tuzi neza ko hari abo bakunze kudukurikira mu yandi magambo navuga ngo Imana ikomeze ibahe umugisha nawe wisanze ari ubwa mbere rero turagusaba kudukunda ndetse no gukomeza kudukurikira no kudufasha ubu butumwa ubugeza hirya no hino turabizi ko hari ibihe byiza uzagirira muri iyi ministry hari uguhembuka hari ukubona imbaraga z'Imana uzazibona turabyizeye ko dufite ubuhamya dufite comment abantu bagenda baduha hirya no hino turabizi nawe rero ko nta gihombo uzagirira muri Second Chance Ministry numva dukunze rero ukore subscribe ukore like uhe na link bagenzi bawe aho bari hose bakomeze badukurikire Imana rero ibahe umugisha muri Second Chance Ministry igihe cyose uzasanga harimo ibihe bigenda bidufasha rimwe na rimwe hari ibihe byiza cyane uzisangamo ku munsi wo kuwa gatanu tugira amasengesho y'imbaraga amasengesho afite intego ivuga ngo va mu bishaje winjire mu bishya ayo masengesho atangira saa tanu z'ijoro ku isaha ya hano mu Rwanda igihe cyose rero ujye udukurikira uzubane natwe niba wumva hari ibintu bishaje ushaka gusohokamo hari amateka hari ibyo byose uze uzajya ubisohokamo ku wa gatatu tugirana ikiganiro cyiza cyane ku bakobwa n'abadamu kivuga ngo gifite intego ivuga ngo byuka uri intwari yego haleluya icyo kiganiro nacyo ruzajya ugikurikira kandi ni ukuri ndabizi ko uzahabonera umugisha niba nawe udukurikire ubwire n'abandi bakobwa n'abandi bagama hari ubutwari buri muri bo bugomba gukanguka isi yose ikamenya ubutwari buri muri bo n'ibindi biganiro bizajya bigenda binezeza umutima wawe ujye udufasha kurarika abandi tugira amateraniro meza ku cyumweru tuba dufite amateraniro yo gushima Imana atangira saa kumi n'imwe ku isaha ya hano mu Rwanda jya ubana natwe rero udufashe uze nawe ufite ayo mashimwe uze nawe dufatanye gushima Imana tuyishimira ibiba birangije icyo cyumweru byose tugiye kwinjira mu kindi gishya n'ubuzima bushya n'amateka mashya n'ibindi byose bishya Imana izagenda ibiduheraho umugisha komeze wishimire n'ibindi biganiro byinshi cyane bigenda binyura kuri iyi ministry kandi abizi ko uzabyishimira uyu munsi rero naje kukubwira ngo hari ibyaha byinshi abantu bareba koko nk'ibyaha ariko hari n'ikindi kimwe abantu batajya bakunda guha agaciro ariko naje kureba cyane nsanga nacyo gishobora kugaragara nk'icyaha abantu benshi bivuze ibyaha bumva kwica bumva kwiba bumva gusambana bumva ibindi bya ariko hari
kimwe tutajya dukunda guha agaciro cyane, reka twifashishe ijambo ry'Imana kugira ngo uze kubyumva neza. Mu Baheburayo gatandatu, mu Baheburayo gatandatu ku gice cya gatandatu ku murongo wa cumi haravuga ngo kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yanyu n'urukundo, kuko Imana yanyu idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yanyu n'urukundo mwerekanye ko mukunze izina ryayo, kuko mwakoreraga abera nanone mukaba mukibakorera. Imana ishimwe rero. Iri jambo narisomye numva ririmo ririmo icyaha, gukiranirwa. Gukiranirwa n'icyaha. N'icyaha. Nanone ijambo ryavuze ngo kuko Imana yanyu idakiranirwa. Kuko Imana yanyu idakiranirwa ngo yibagirwe iki imirimo. Ishaka kuvuga ngo kwibagirwa ubwo si icyaha. Urumva kwibagirwa atari icyaha. Kwibagirwa ibyo Imana yagukoreye, kwibagirwa Imana yakuvanye, kwibagirwa niba Imana idakiranirwa, kuko gukiranuka ni ukwayo. Hano iravuze ngo kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Bivuga ngo iyo umuntu yibagiwe aba yakiranirwa. Iyo umuntu yibutse aba yakiranutse. Imana itugirire neza. Bene data, hano mu yandi mahirwe cyangwa mu yindi muri Second Chance Ministry, tureba impamvu zose zatuma Imana itugarura amahirwe yacu. Rimwe na rimwe tuba tutarabimenye, ubundi twararangaye tutaramenye ukuri, ku ijambo ry'Imana avuga ngo iyo umenye ukuri, ukuri kurakubatura. Rero turashaka kumenya ibintu, ikintu cyose cyatuma aya mahirwe yacu tutayasubiramo, ikintu cyose cyatuma turata amahirwe yacu. Bibiliya yavuze ngo kuko Imana yacu, haleluya, kuko Imana yacu idakiranirwa, amena, ngo kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yanyu, haleluya. Bivuze ngo Imana yibagiwe imirimo yacu yaba yakiraniwe, ariko Imana ntabwo ikiranirwa. Iyo twebwe rero twibagiwe imirimo y'Imana, tuba twakiraniwe. Imana itubabarire, n'abahuru uvuge ngo Imana ikubabarire niba waba waribagiwe. Hari igihe uko kwibagirwa ari byo byagiye bikuratisha amahirwe. Rimwe na rimwe hari igihe tuvuga ngo wenda hari abatumye tuyarata, ariko no kwibagirwa ibyo Imana iba yaradukoreye bijya bituma turata amahirwe. Reka twifashishe irindi jambo ry'Imana kugira ngo turusheho kuza kumva neza, dusanga muri Yeremiya. Ijambo ry'Imana dusanga muri Yeremiya, Imana ishimwe. Yeremiya igice cya kabiri ku murongo wa 32. Yeremiya igice cya kabiri 32 haravuga ngo mbese umwari yakwibagirwa ibyo arimbana, cyangwa umugeni ibyambarwa bye? Nyamara abantu banjye banyibagiwe iminsi itabarika. Hano navuze ngo mbese umwari yakwibagirwa ibyo arimbana, cyangwa umugeni ibyambarwa bye? Nyamara abantu banjye banyibagiwe iminsi itabarika. Imana itubabarire. Nawe uruvuga ngo Imana ikubabarire, kuko ratawikeneye andi mahirwe. Uvuga ngo Imana ikubabarire niba hari aho waba hari icyo wibagiwe. Hano yavuze ngo ese umwari yakwibagirwa. Umwari yakwibagirwa umwambaro. Umwambaro ni kagatimba, umwambaro ni yakanzu y'abageni. Murabizi ko mu buzima busanzwe umugeni ajya yishaka mbere. Yewe niyo ategura iyo ashaka, hari n'abagira kwizera akabanza agashaka ikanzu y'ubukwe n'igihe cye. No hari n'umugabo ataraza kugira ngo yereke Imana ko yizeye. Ikanzu y'ubukwe ni ikimenyetso cy'uko umukobwa amaze kwitunganya. Ndibaza ko nta wategura ubukwe atarategura ko azambara ikanzu. Nta n'ujya yibagirwa. Mu bintu byose ibanza ikaza ku munota wa nyuma. Hano rero Imana yabajije ngo ese umwari yakwibagirwa umwambaro azarimbana? Imana ishimwe. Umwari yawibagirwa. Nta mwari ujya wibagirwa. Murabizi neza namwe. Nta mwari ujya wibagirwa ikanzu y'abageni. Nta mwari ujya wibagirwa agatimba. Ako gategurwa mbere, kakavugwa mbere. Ibindi byose biraza, ariko umwambaro uhari. Ariko hano ijambo ryabivuze neza, avuga ngo nyamara abantu banjye banyibagiwe iteka ryose. Haleluya. Bishaka kuvuga ngo rero
amafuti yo kwibagirwa urumva ko ndashaka kumva kwa kwibagirwa noneho umve ukuntu kwibagirwa ayo mafuti yo kwibagirwa yagereranyijwe no kwibagirwa ikanzu bivuga ngo uramutse wibagiwe ikanzu uri umugeni waba ukoze amafuti atababarirwa abantu baguseka abantu bavuga ko wabuze ubwenge babona ukoze amafuti atabaho rero ariya mafuti ibyo twe twita amafuti byagereranyijwe n'iriya kanzu nibyo Imana yashatse kugereranya n'ukuntu abantu bayibagiwe iteka ryose. Haleluya, amen, Imana ishimwe. Ndashaka rero uvuga ngo mu byatumye hari amahirwe ducika harimo no kuba waribagiwe mu byatumye waribagiwe ikintu runaka umuntu runaka ibyo Imana yakoze ku buzima bwawe. Haleluya, reka tuvugane bimwe abantu bajya bibagirwa. Uzi ko hari umuntu wibagirwa umuntu wamureze, umuntu akibagirwa umuntu wamureze, bibaho rwose umuntu ukamurera ariko haba akantu runaka haba akantu akakibagirwa neza neza ntibuka ko nibura wigeze no kumurera niyo yaba umwaka umwe niyo yaba imyaka ibiri ariko akayibagirwa. Iyo ni kamere muntu turibagirwa. Ndashaka kukubwira ngo niba waribagiwe ubwira Imana ikubabarire, hama niba hari n'abandi bibagiwe bababarire wowe bababarire rwose. Iyo ni kamere uyu munsi umaze kumenya ko ari kamere muntu. Uyu munsi rero muri iri sengesho ndashaka ko njye nawe dutsinde iyo kamere yo kwibagirwa tuyitsinde kugira ngo twinjire rata mu yandi mahirwe. Abantu kamere muntu, niba Bibiliya yavuze ngo ese Imana yacu idakiranirwa ntabwo ishobora kwibagirwa, bivuga ngo kamere y'ubumana ntabwo ijya yibagirwa, ntiyibagirwa. Abantu bajya bibagirwa abantu babakujije, umuntu akakwibagirwa akibagirwa ineza wakoze, nyamara kuba yarageze hari ahantu wabigizemo uruhare, nyamara kuba warageze aho ngaho hari umuntu wabigizemo uruhare, nyamara ukagira gute ukabyibagirwa. Iyo ni kamera iba yakurenze. Uyu munsi ndashaka ko utandukanya ibintu bigezweho n'ibintu, wumve ko ari kamere, noneho utsinde iyo kamere kugira ngo winjire mu yandi mahirwe. Imana iturengere cyane. Na wa wundi wavuga ngo yarakwibagiwe, menya ko ari kamere. Imana ishimwe cyane. Gusa ngo abantu bibagiwe, abantu babagirije ubutumwa, abantu babazanye kuri Kristo, abantu babafashije muri uyu murimo w'Imana, muri uru rugendo hari abantu Imana igenda itegura imbere yawe kugira ngo bagende bagufasha. Abantu Imana igenda itegura, Imana ishimwe cyane. Imana ikagenda itegura abantu bagende bagufasha muri uru rugendo, bakagenda bagufasha kugira ngo hagire ahantu ugera. Ndimo gutegura rero iki cyigisho, ndimo kugitegura, numvishe muri njyewe kugira ngo nganire n'umuntu umwe kuko Imana iguhaye message, hari uwo biri kubwira. Ijwi ryaje rirambwira ngo umuntu wese yibuke umuntu ndi kubwira ni wowe. Umuntu yibuke umuntu wese Imana yanyujije mu buzima bwe. Iravuga ngo umuntu wese Imana yazanye mu buzima bwawe usobanukirwe impamvu yatumye imukuzanira cyangwa se imunyuza imbere yawe, yaba ari mu bwana bwawe, yaba ari mu buzima bwawe. Ubwo narindi gusenga ndimo gutegura inyigisho, mwuka weranganije ranga ngo ugende ubwire uwo muntu yongere afate umwanya wo kwibuka umuntu wese Imana yanyujije imbere yawe. Wibuke umuntu Imana yanyujije imbere yawe, utekereze ku mpamvu yatumye Imana imunyuza imbere yawe. Iyo nudafata uwo mwanya wo kubitekereza bizakugora kumenya urugendo rwawe aho rwerekeza, ndetse uzongera ugwe mu mutego wari waraguyemo. Aha ni kuvugana n'umuntu urata ushaka andi mahirwe, niwe mwuka wera yantumyeho ngo nze mvugane n'uwo musore n'umukobwa, uwo mumama n'uwo mupapa, uwo ari we wese uri imbere yanjye ushaka yandi mahirwe. Mu gihe utari kubanza gusubiramo cyangwa se ngo ushimire Imana kubw'umuntu yanyuje imbere yawe
cyangwa se wibuka umuntu wese yaba yaranyuzeho akora ibyiza, yaba yaranyuzeho akora ibibi, ufata umwanya wo kubanza kumwibuka. Nibwo uraza gusobanukirwa aho urugendo rwawe rugeze, nibwo uraza gusobanukirwa iby'uru rugendo rwawe, maze bize kugufasha. Ndakomeza ndabwirwa ngo nutaramuka uhaye agaciro ibyatumye umuntu wese anyura imbere yawe, cyangwa si ibyo buri wese yakoze imbere yawe, uzongera ugwe mu mutego wari waraguyeho. Mwuka wararambwira ngo ukwisi zunguruka, niko byanze bikunze. Haleluya. Ukwisi zunguruka, niko byanze bikunze, ibyagiye bikubaho byongera nabyo bikazenguruka. Imana yacu iturengere, bikazenguruka bikongera bikagaruka. Rimwe na rimwe hari igihe bigaruka bidasa nk'uko byari bimeze, ariko bigenda gusa nkabyo. Ugasanga umuntu ahorana igikomere kimwe kitajya kirangira, yakigeze kuri Paul, akigira kuri Maria, akigira kuri Claude, kuri Clotilde, ariko yajya kugisobanura agasanga cya gikomere cyenda kuba kimwe. Ugasanga igihe cyose hari ahantu ujya kwinjira ariko hari ahantu ugwira, nta yindi mpamvu nuko waragiye wibagirwa, ntuha agaciro, kuko cya kintu iyo kikuvuyeho haza agahenge, inyuma yako gahenge haza ikindi kikongera nyuma. Uko niko ukubona isi izenguruka, niko yongera izenguruka igenda igana kuri cya kintu cyenda gusa nka cya kindi. Niki kizatuma rero unesha, niki kizatuma utsinda, nuko uzajya ufata umwanya ukibuka ibintu byose byakunyuzeho, ukibuka abantu bose bakunyuzeho, ukibuka uko byatangiye nuko barangije, bigatuma ufata umwanzuro kugira ngo nihagaruka ibyenda gusa nkabyo uzabashe kugira gute kubinesha. Imana iturengere. Imana irambwira ngo rero mwuka wararambwira ngo buri ufata umwanya, fata umwanya wibuka akantu kose kakubayeho mu buzima, waba waragatewe n'umuntu cyangwa n'ikintu cyari cyose, fata umwanya ukibuke wowe wamaze kwiyumva muri aya mahirwe, kugira ngo amahirwe wamaze gukandagiramo atazongera kugucika. Muri kamere y'Imana ntibagirwa, Imana ntijya yibagirwa. Umva, Imana ntiyibagirwa. Kamere yacu umuntu yibagirwa, kamere y'abantu yibagirwa, ariko kamere y'Imana ntabwo yibagirwa. Uyu munsi nge nawe ndashaka ko dutsinda kamere yo kwibagirwa. Kamere yo kwibagirwa, iyi kamere umuntu tuyitsinde kugira ngo aya mahirwe atazongera kuducika mu buzima. Haleluya. Umuntu wa kamere ntakunda kwibuka bamufashije. Umuntu wa kamere ntakunda kwibuka abantu bamufashije, yumva ko nyina hageza kumva naho, ariko burya naho yaba ari umuntu wakoze iki, ubugomba kwibuka. Kamere muntu, Bibiliya bivuze neza hano mu ijambo ry'Imana. Imana bivuze neza cyane. Amen. Yavuze ngo kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe iki imirimo, bivuga ngo Imana yibagiwe yaba yakiraniwe, ariko kuko idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yanyu n'urukundo mwerekanye ko mukunze izina ryayo. Icyo ni cyo Imana idukiriza, uburyo twayikunze, uburyo twakunze izina ryayo. Kamere y'Imana ntabwo ijya ibyibagirwa, ariko kamere muntu tugera igihe tukibagirwa. Haleluya. Hano yavuze ngo kuko mwakoreraga bera nanone mukaba mukibakorera. Imana ishimwe. Haleluya. Kuko mwakoreraga bene, Imana ntabwo ijya yibagirwa imirimo, yaba imirimo wakoze, yaba iyo wakoreye ugenda n'uhagaze, yaba iyo wakoreye uzi n'uda, imirimo yose wakoze Imana ntabwo ijya yibagirwa. Ariko muri kamere muntu, iyo tudatsinze kamere tujya twibagirwa abadufashije. Iyo rero wibagiwe abagufashije ngo ufate umwanya wo kubashima bahari cyangwa badahari, kuko ntabwo ari bo, ni Imana iba yarabakoreyemo. Iyo ufashe uwo mwanya rero bituma Imana yongera kuguhuza n'abandi,
kuki tutinjira mu yandi mahirwe kuki tutaramba mu yandi mahirwe nuko kamera igidutsikamira kamera muntu ikadutsikamira nitwibuke nababandi badufashije iyo ubibutsura abasengera iyo ubibutsu bifuriza ibyiza iyo ubibutsura barindisha mu isi y'umwuka iyo ubibutse wifuza ibyiza ku buzima bwabo ntabwo niyo baba baraguhemukiye wowe ntabwo ubituri nabi bakugiriye ahubwo uhora ushyira imbere ibyiza bagukoreye kuko uko niko gutsinda kamere muntu hama kamere y'ubumana igashyirwa hejuru imana ishimwe hari igihe usanga umugore n'umugabo rwose baratandukanye nibyo kubera ibibazo kubera rimwe na rimwe na satani ariko ugasanga afashe umwanya yatukanze yaciraguye yagize gute atukira agapfa akira agapfusha akira akagiraho hoya ariko nubwo bigize gute hari yigize kugufasha mu buzima turenge no kugufasha yakubyarishije abana beza cyangwa nawe wa mugabo yakubyariye abana beza iyo kamere rero kugira ngo wongere kwinjira mu yandi mahirwe cyangwa se uyarambemo uyaboneremo umugisha tsinda iyo kamere mu izina rya Yesu rimwe na rimwe kamere y'umuntu kamere ya muntu ku bantu badakijijwe ntabwo ikunda kwibuka aho umuntu yavuye ku muntu udakijijwe uretse n'abantu bamwe na bamwe badakijijwe nabo batajya bibuka aho bavuye ariko kamere y'Imana ibintu byose urabyibuka ibi ngibi murabizi kuri Yesu haleluya Yesu igihe cyose ntabwo yajyaga yibagirwa aho yavuye aravuga ngo Yesu niko yajya avuga ngo yagendaga mu isi ari igihe cyose ari kumwe n'abigishwa be yahoraga igihe cyose abibutse yahoraga bibutsa ababwira ko inkomoko ye akababwira aho yavuye akababwira ko ntacyo yabasha kubwe amagambo ye ntayafite ahubwo amagambo ari ayasi akavuga ko kubwe ntacyo yashobora biriya byose yabaga arimo arabwira abo bari kumwe inkomoko ye abantu rero batsinze kamere bajya bakunda kwerekana inkomoko yabo bakerekana ko bavuye kugira ngo izina ry'Imana ryubahwe haleluya hari igihe uzasanga umuntu rwose yarakijijwe ugasanga hari ibintu atsinda hari ibintu atsirika hari ibintu aterekiriya ugasanga niba wenda Imana imaze no kumugeza ahantu ntashaka kubwira aho yavuye ahubwo ariho arashaka kumurebera aho ngaho iyo ni kamere y'umuntu ariko kamere y'Imana ntabwo ijya yibagirwa ntabwo yibagirwa umuntu urimo kamere y'Imana ntabwo yibagirwa aho Imana yamukuye yumva ari proud y'aho Imana yamukuye yumva yabibwira abantu yumva adafite ipfunwa ry'aho yavuye yumva adafite igisebo cy'aho yavuye yumva adafite ikimwaro cy'aho yavuye yumva ari ryo bendera rye yumva ari yo ntsinzi ye uwo ni umuntu watsinze kamere akafata kamere y'Imana yumva adakeneye ko harimo izina rye rigaragara ukajya kumva umuntu igihe cyose arashaka ko ari we wumvikana arashaka ko amagambo ye ariyo yumvikana igihe cyose aranavuga kugira ngo wowe nta na rimwe ashobora no kuvuga imbaraga z'Imana n'iki iyo ni kamera iba yarangije kuganza ejo cyangwa ejo bundi iyi siyasi twavuze igenda izunguruka hari igihe kwizungurizaho hari igihe kwizungurizaho ikakwizungurukizaho ugasanga hahandi wari uri iriyubitse Imana ishimwe ariko niho ndabwira umuntu Imana yamaze guhagurutsa mu yandi mahirwe uri kuvuga ngo ndi umunyamahirwe tsinda kamere Imana yacu turengere cyane reka mbabwire umuntu wese wibona kandi ukiranurwa ntagaragaza inkomoko n'intangiriro ye usanga rwose umuntu yibona ugasanga umuntu ntashaka ari ukuvuga ko yavuye iyo ngiyo hari abantu mu mujyi rwose muhura ntashaka ko mubwire ngo ugasanga igihe cyose yabaye mu buzima bwo hejuru yabaye mu buzima bwo hejuru uwo nguyu yakurebye akubona ko wowe hari utahagera ariko akibagirwa ko iyo ahamugejeje cyitwa Imana Imana ishimwe ugasanga kera wajya gusengana n'abantu bakajya bakwigizayo ukagira
ukagira ngo ziri andimi nizi wabo ukagira ngo biri abintu nibyi wabo akibagirwa ko nawe yatangiye atazi no kuvuga mwami Yesu. Umuntu yatangira kukubwira agakiza akakakubwira nk'uwageze mu ijuru akibagirwa ko nawe yanyweye za nzoga na za bindi byose yabanzwe yaterekereye yagize ariko kubera ko uyu munsi wasanze ari mu ikote wasanze ari apotre bishop cyangwa nde cyangwa umuhanuzi cyangwa iki akakubwira Imana nk'uwamaze kugerayo ntakubwira Imana rwose wakavuga Imana nk'aho yigeze atigeze akora n'icyaha namba ugasanga nubwo arayivuga neza ariko hari kamere y'ubwibone hari umwuka w'ubwibone ugasanga umuntu yamaze kugenda za Dubai na za China natangira kukubwira business aragupangira igishoro cyamine ariko akirengagiza ko yahereye ku ikarito cyangwa yenga urwagwa cyangwa agira gute natangira kukubwira aho Imana yamukuye ahubwo agatangira kukubwira ati rero ati so ati ati umuntu niba ari iyo ngiyo hari umuntu twigeze kuganira ari hanze n'umuvandimwe wo muri famiye sinzi ibintu twavuganye ndamu yarambajije ahambajije niba ari ikintu cya telefone ndamwa se ntiyanga numva aravuze ati atari kubyo ati jugabanye ibintu bya Afrika buri umunyafrika nariko se ko nubundi nkituya Afrika ndacyaba umunyafrika mbwira neza usobanurire niba ari ya bibiri niba ari ya bitanu niba ari ya cumi ntwara neza gahoro niba ugeze yo sindagerayo hari igihe rero umuntu aba yaramaze kuzura kamere umuntu yarazamutse wamubaza agahita akubwirira hejuru akakubwira bikagucanga inkondo wavuze ngo harya ngo nyure hehe atunyure hariya umanuka ukatuzamuka ati bigucanga nk'uko byancanze hoya wicanga abantu kubita hasi kamere y'Imana itibagirwa igaragare muri wowe Imana ishimwe ndashaka wowe rata uri kunkurikira senga Imana iguhuze n'abantu buzuye kamere y'Imana umuntu wuzuye kamere y'Imana naho yaba ari hejuru yifuza kukuzamura arakuzamura mu mvugo azi imvugo avugira hasi kuko yabayeyo azi indyo barira hasi kuko yabayeyo azi imyambaro azi ingendo arabizi agutwara buhoro maidia ntabwo umwana byuka mu gitondo ngo agende yaba ari mu mwuka yaba ari mu mubiri yaba ari iki hari igihe umuntu rwose umubwira ati ejo tuzashaka igishoro cya magana angahe ariko wamutwaye buhoro ko nawe ubizi ko watangije 50 yajya kukubwira ati si ubu muri aya mafaranga ncuruza iki ati bwo ayo yavamo iki naho isi igeze oya ariko se wamutwaye buhoro mutware buhoro niba kuko ubona ko nibyo bintu bidashoboka mutware buhoro iyo kamere itsindwe mu izina rya Yesu iyi kamere reka mbabwire no mu bavuga ngo barakijijwe irimo iyi kamera irimo ugasanga umuntu yamaze kwihijwe na mikoro ntasha yumva nta wundi uzafata iryo jwi rya mbere cyangwa irya kabiri mama ngo yasibye cyangwa agize gute iyo ni kamere y'umuntu haleluya reka twuzure kamere y'ubumana tsinda mana shimwe haleluya tsinda ugasanga umuntu ajya ahantu umuntu aragusetsa aragukwenye kubera ikintu wishe nyamara arabizi ko nawe hari ahantu arahazi yarahanyuze ariko yibagiwe byose ugasanga avuga ati harya bavuga gute bigenda bite kujya ugira ngo ntabwo iyo si yayibayemo tsinda iyo kamere mu izina rya Yesu usenga Imana iguhuze n'abantu buzuye kamere y'Imana iyo ugendana n'abantu buzuye kamere uraneshwa mu rugendo uratsindwa mu rugendo kuko igihe cyose bakubwira amagambo aremereye umutima wawe igihe cyose bakubwira amagambo y'urucantege igihe cyose bakubwira amagambo atagira ahantu gusimbutsa igihe cyose bakubwira amagambo atagira hakwinjiza uzihuye n'umugabo wuzuye kamere hakureba atya akakuzamura atya akakugaragura atya ukibaza uti se ninje nayataye nayasura tsinda kamere
Sirinda bir imanı tin. Lukan avan buzu ya kamera murince yok. Mani şeyim. Ziyo ya utere tüm kovga uzu ya kamera. Arası ya kapı. Aga kubita. Kwa kunu mimnyoza. Gagarura kamanura. İyo ni kamera. İyo ni kamera. Baba bari bajiwe. Nuju nababona. Turabwira uti nabamenye. Aba ni babandi bibakiwe. Mani turengere. Baba yari bajiwe. Nibyo koko bakuzamuye ntibahari ariko ahugeze Imana ishaka kuzamura abandi. Yozuye kamere y'Imana uzamura abandi. Mu buryo bwose ushoboye zamura. Mu mbaraga ufite zamura. Uko Imana yakoresheje abandi bantu iki gihe nawe niba koko ufite kamere y'ubumana iki ni igihe cyawe rero uzamura abandi niba hari abantu Imana akoresheje bakakuruhura umutima nawe ruhura abandi uyo niyo kamere y'ubumana niba umugeni adashobora kwibagirwa ikanzu ahora niyashyira imbere nawe ntuzigere wibagirwa imirimo Imana yagukoreye tsinda kamere tsinda kamere wowe ukijwe tsinda kamere nawe utarakizwa akira Kristo mu mutima funguye kuko ni wowe ufite imbaraga zitsinda kamere hari kamere iri muri ngewe hari ingo hari aba mama nzi benshi ingo zananiye kubera kamere bajya kuvuga kamere umwana avuga kamere kazamuka umukozi yakora kantu kamere kazamuka kamere ugasanga kamere aho uri gucururiza kamere abandi bakozi niba kwiyumvamo kubera ikintu igihe cyose uhuye n'ikibazo kamere irazamuka waba uhuye n'ibisubizo gato kamere ikazamuka hari abantu bagera hanze yewe datawe bagera amafaranga akabagira kamere igahita izamuka bakibagirwa umuntu wuzuye kamere ararengwa ararengwa nubona umuntu warenzwe uzavuga uti kamere y'ubumana yakuvuyemo jyubwira uti gira hirya nkungisha abantu abantu buzuye kamere y'umuntu abuzuye kamere y'umuntu itari y'Imana bararengwa ararengwa akibagirwa uyu munsi ubwira Imana ngo ma nshaka guhura ndashaka guhura n'umuntu wapfuye kuri kamere nanjye ica kamere ziri muri njyewe ica kamere zo kwibagirwa kwibagirwa uko navutse kwibagirwa aho navuye kwibagirwa ubuzima nabayemo kwibagirwa amateka yanjye kamere yo kwibagirwa bangiriye neza yo kwibagirwa bankujije yo kwibagirwa bamfashije yo kwibagirwa muri urugendo iyo kamere kamere yo kwibagirwa si y'Imana uyibwira uti nsohokamo wa kamere we nsohokamo wa kamere we yo kwibagirwa nsohokamo n'izina rya Yesu nsohokamo n'izina rya Yesu nk'uko wirukanye ubusambanyi ukaba warirukanye ubusinzi ukaba warirukanye ubwicanyi ukaba warirukanye ubwibone irukana na kamere yo kwibagirwa mu izina rya Yesu Kristo wamaze kumenya ko data wa twese Imana data ntabwo ifite kamere yo kwibagirwa iravuga ngo ntikiranirwa iyo rero wuzuye kamere yo kwibagirwa uwamaze gukiranirwa irukana uko gukiranirwa winjire mu yandi mahirwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Imana ikuhuze n'abantu batari muri kamere yo kwibagirwa. Abo baravuna baravuna abantu buzuye kamere yo kwibagirwa baravuna. Iyo yibagiwe aho yavuye nta n'ubwo nawe yahakugeze. Hahana azakugeza uretse kukuvuna hakakwicura umutima. Imana ibirukane ku buzima bwawe. Imana ibirukane ibigize hirya mu izina rya Yesu Kristo. Imana iguhuze n'abantu buzuye kamere y'Imana. Kuko kamere y'Imana ntabwo yibagirwa. Imana iguhuze nabo. Umwami Imana guha umugisha. Ubwira Imana ngo muri aya mahirwe nsezereye abafite kamere yo kwibagirwa mpamagaye abuzuye kamere y'ubumana mpamagaye abuzuye kamere yo kwibuka kw'Imana
abo nibo nshaka ku buzima bwanjye, nibo basore nkeneye, nibo bakobwa nkeneye, nibo bamama nkeneye, nibo bagabo nkeneye, abibuka Imana yabakuye, abibuka inzira Imana yabakoresheje, abibuka imbaraga Imana yakoresheje, abo nibo nshaka kugendana nabo kugira ngo nsinde muri urugendo, kugira ngo aya mahirwe atazongera kunshika mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Iyo utabashije gusenga rino sengesho, Satani akuzanira buzuye kamere yo kwibagirwa, bikakubera inzitizi yo kugwa muri urugendo, ndetse n'aya mahirwe uhawe akaguca mu myanya y'intoki. Ari kuvuga ngo mu izina rya Yesu ntabwo nzongera kugendana n'abuzuye kamere y'abantu. Imana igumugisha, igumugisha. Hama usengere n'abantu, sengera abantu bakugirire neza, sengera abantu bagufashije muri urugendo, sengera abantu bagufashije inzira zawe zose, sengera bakugirira inama, sengera bakwigishije. Fata umwanya ubibuke, fata umwanya ushimire Imana ku bwabo, fata umwanya n'ukuri, fata umwanya ubereke Imana, fata umwanya urwanye Satani ku bwabo, fata umwanya ubohoze ibyabo, fata umwanya kuko nawe hari igihe bigeze kugufatira umwanya. Ibyo nubikora urabona Imana ikuzaniye abandi bantu mu izina rya Yesu Kristo. Iyo si niyongera kuzunguruka izasanga hari icyo wakoze, hanyuma Imana nayo ihita ikora ibindi bikomeye. Imana igumugisha rero muri second chance. Natwe ntabwo twabura kugushimira kuko aho tugeze turabizi ko wabigizemo uruhare. Ni ukuri Imana iguhe umugisha, Imana ikurinde, Imana ikurengere, Imana igukize, Imana ikuvane ku rwego wari uriho nonaha ihita ikugeza ku rundi. Tugusabiye umugisha utagabanyije, tugusabiye uburinzi ku Mana, tugusabiye ibyo ushaka byose, ibyiza utwifuriza, natwe Imana ibigukubira inshuro zitabarika mu izina rya Yesu Kristo. Kandi n'ubundi turacyagaza imbere yawe tukubwira ngo ntacyo twashobora udahari. Komeza utuzamure, natwe tukomeze tukuzamure, ukomeza udushyigikira mu bushobozi bwose Imana igushoboje. Icyo Mwuka Wera azagenda kuyobora aba ari cyo dufashisha kugira ngo uyu murimo ukomeze kugenda waguka, iyi ministry igome yaguke, kandi udufashe no kugeza ubutumwa hirya no hino. Urabukoze umurimo ukomeye. Shalom, Imana iguhe umugisha.